Amen, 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 amen. Tamba. Mana we, Mana we, Mana we. Haleluya. Shimwa Mana. Haleluya. Amen, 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 amen. Nta mwana w'umuntu n'umwe wakwiriye ngo akorwe n'isoni. Shimwa Mwana w'Intama w'Imana, singizwa Mana y'isezerano, ni wowe tu. Ozala eva eria tokela. Imana nyamana. Uri Imana nyamana. Aye, uri Imana nyamana we. Ikomeye, uri Imana nyamana we. Uri Imana nyamana. Uri Imana nyamana. Ayo, uri Imana nyamana. Uri Imana nyamana we. Uri Imana nyamana. Haleluya. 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 Shimwa Mana we. Shimwa Mana we. Uduhaye gusoza ukwezi. Shimwa Mana we. Uduhaye kubyuka amahoro. Shimwa Mana we. Uduhaye ubuzima. Shimwa Mana we. Yo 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 yo. Haleluya. Imana nyamana. Uri Imana nyamana. Uri Imana nyamana. Itabesha. Uri Imana nyamana. Ntacyo. Warabikoze, warabikoze. Haleluya. Uri Imana nyamana. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Dusome Zaburi ya 109, umurongo wa 26, turagera ku murongo wa 28. Haravuga ngo: "Uwiteka Mana yanjye, untabare, unkize nk'uko imbabazi zawe ziri, kugira ngo bamenye yuko ibyo ari ukuboko kwawe, ko ari wowe Uwiteka wabikoze." Amen. "Bavume, ariko weho umpe umugisha. Nibahaguruka bazakorwa n'isoni, ariko umugaragu wawe nzishima." Amen. Ngiri itangazo rya mu gitondo, ni ngo: "Uwiteka Mana, ntabara." Tugiye kurikoresha nka proclamation cyangwa se kuryatura. Uravuga amazina yawe, nurangiza tubanze kuryatura, tubone guhita duhagurutsa amasengesho, dushimire Imana, twiyuhagize amaraso ya Yesu, kandi tugire icyo twatuye ku munsi wacu mu izina rya Yesu Kirisito. Amena. Vuga amazina yawe. Nge Mame Benezeri: Uwiteka Mana yanjye, untabare, unkize uyu munsi, unkize nk'uko imbabazi zawe ziri, kugira ngo bamenye yuko ibyo ari ukuboko kwawe, Uwiteka, kubinkoreye. Bavume abo ndabihoreye, ni kazi kabo, ariko woweho uyu munsi umpe umugisha. Nibahaguruka bakorwe n'isoni, isoni zibatungure, zibatanga imbere mu izina rya Yesu Kirisito. Ariko njyeweho Mwami, umugaragu wawe, umwana wawe, nzishima. Unezeze, ungirire neza mu izina rya Yesu. Amena. Mana, ndagushimiye. Uwiteka, gitare cyanjye, nushimwe. Ndagushimiye ko ntabaye iki gitondo. Ndagushimiye ko umpaye igitondo cy'ubutabazi. Ndagushimiye ko umbereye umutabazi. Haleluya. Ndagushimiye ko unkijije, ukaba unkijije nk'uko imbabazi zawe ziri. Ndagushimiye Mwami, ndagushimiye Gitare, ubuntu bwawe umanuye, imbabazi zawe umanuriye, ukaba untabaye. Ndagushimiye. Nyemerera wongere. Unyoze, amaraso ya Yesu nanyuremo, imbabazi zawe nizincemo, mbabarirwe buri cyaha cyose cyari kindiho, icyasha cyose cyari kindiho, amaraso ya Yesu nanyeze mu izina rya Yesu Kirisito. Yesu, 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 Yesu! Inzandiko zose zandegaga bari basize mu rubanza nawe, iby'abadayimoni n'abantu ndetse na Satani ubwe byari bindiho by'ibirego bihanagurwe. Icyaha cyose cyamfatishaga mpiri gihanagurwe, kimbabarire, kandi amaraso ya Yesu anyeze, yeze mu ngingo zanjye, yeze mu mwuka wanjye, yeze amazina yanjye, yeze ubugingo bwanjye kandi burindwe mu izina ryawe ryera Yesu. Uwiteka Mana yanjye, untabare, untabarire amazina, untabare mu mwuka, untabarire ubugingo, untabarire umubiri mu izina rya Yesu. Unkize nk'uko imbabazi zawe ziri. Nakiriye kubabarirwa, nakiriye ubuntu bw'igorogota. Haleluya! Kugira ngo, Mwami, bamenye yuko ibyo ari ukuboko kwawe. Ukuboko kwawe kunkorera uyu munsi, ukuboko kwawe kubane nanjye, ukuboko kwawe Yesu gusohoza ibyo ushaka kuri njye, ukuboko kwawe gutegeka ibyo ushaka kuri njye, ukuboko kwawe kwa kundi k'uburyo gutabara, ukuboko kwawe kwa kundi k'uburyo gukiza kungendane nanjye, kungendeho. Nguhuje n'amaboko yanjye, ukuboko kwawe nuguhura n'amaboko yawe, Mwami, birakoreka. Ibyo nkora biremera, ibyo nifuza ndabigeraho, ibyo nshaka biratungana. Haleluya! Ndabona ubushobozi n'imbaraga byo gukora. Haleluya! Izina ryawe nirishimwe. Haleluya! Ukuboko kwawe kumwe gukore, Mwami, ngo bavume, ariko wowe umpa umugisha, umvumure. Niyuhagije amaraso ya Yesu buri muvumo yose yarindiho, imivumo y'abantu, ibitutsi by'abantu, imivumo y'abagome, imivumo y'abatwanga, ibibi byose byari bindiho, amaraso ya Yesu nabyuhagire ku buzima bwacu. Mwami, ntabitwuhagire ku mazina yacu, mu rugendo rwacu rw'agakiza utuvumure, mu rugendo rwacu rw'ubuzima uvumure aho byari nk'imivumo, ibyo twari twaravumiwe mu izina rya Yesu. Haleluya! Duha umugisha, duteze ibiganza, Mwami, twakiriye umugisha watuzaniye. Oh, haleluya! Ngo ariko weweho umpa umugisha. Uyu mugisha ndawakiriye, umugisha wawe, Mwami. Kandi icyo nkundira wowe, Papa, Data wa twese mwiza, Mana nzima, umugisha utanga wowe ntiwongeraho umubabaro. Nakiriye uyu mugisha. Haleluya, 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 haleluya! Umugisha w'uyu munsi ndawakiriye, ubuntu bw'uyu munsi ndabwakiriye. Nibahaguruka, Mwami, bakorwe n'isoni. Abatwanga nibahaguruka bakorwe n'isoni, abaturwanya nibahaguruka bakorwe n'isoni, ibyari bitwirukankanye nibihaguruka bikorwe n'isoni. Dayimoni n'ingabo za Satani nizihaguruka zitsindwe, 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 zigwe ruhabo. Niko ijambo ryawe rivuga ngo bazagwa ruhabo, bagwe ruhabo mu izina rya Yesu. Intwaro zose bahagurukanaga mu izina rya Yesu zibe nulles, sans effet. Haleluya! Umuriro w'Imana utwike buri kintu cyose bakoreshaga, imivumo ishya ikongoke, ahubwo duhabwa umugisha. Ibyari impamvu yabahagurutsaga kuri twe, iyo mpamvu tuyisibishije amaraso ya Yesu, isibike. Icyandiko n'itegeko bari bafite bakoreshaga kuri twe, cyo cyose gisibwe, gishye, gikongoke. Haleluya! Ngo nanjye umugaragu wawe nzishima. Haleluya! Tuzishima, Mwami. Turishima ko dutabaye, turishimye ko uduhaye umugisha, turishimye ko uturengeye, turishimye ko ibyaduhigaga bikozwe n'isoni, turishimye ko utwambukije, turishimye ko ukuboko kwawe kuri kuri twe, turishimye ko utuvumuye, turishimye, Mwami, ko utugiriye neza, turishimye ko utugiriye imbabazi, turishimye ko udutabaye, turishimye ko udukijije. Twakiriye ubuntu bwo gutabarwa nawe, twakiriye ubuntu bw'uyu munsi bwo gukizwa nawe, twakiriye imbabazi zawe no kubabarirwa, twakiriye ukuboko kwawe, hareruya, kugende kudukorera. Turakwakiriye, twakiriye umugisha. Yesu ushimwe, Yesu ushimwe! Twakiriye ibyishimo, twakiriye amashimwe mashyashya. Izina ryawe niryubahwe, Mwami. Urakoze Yesu kubw'uyu munsi, urakoze Yesu kubw'ubuntu utugiriye, urakoze Papa. Uturindane n'ibyacu n'abacu buri saha yose y'uyu munsi, tuyifatanyije n'ubu buntu waturemeye, n'ubu buntu uduhaye, Mwami. Urakoze, gitare cyacu. Izina ryawe niryubahwe none n'iteka ryose. Amen, amen. Imana ibahe umugisha. Hashimwe Data wa twese waduhaye Yesu. Amaraso Yesu niyadukiza, niyatuvumura. Niyo atuma duhabwa umugisha, tukagirirwa neza n'Imana. Bye bye, umunsi mwiza.